hari byinshi ukeneye kumenya uko bikorwa nuko wabyitwaramo. Agura ibitekerezo byawe hamwe na Hot Time TV. Birashoboka yuko ufite ikibazo cyo kuruka mu modoka etse gukora urugendo rurerure birakugora. Uyu munsi ufite igisubizo ndetse uraza gusobanukirwa byinshi hano. Kisabwa no gukanda subscribe kugira ngo ujye ubasha kubona ibiganiro byacu. Bamwe mu bana cyangwa abantu bakuru bakunze kuruka igihe bagenda mu modoka. Bamwe birabatungura, abandi ugasanga barabimenyereye ku buryo bitwaza utambaro cyangwa udushashi bifashisha mu gihe bahuye n'icyo kibazo. Iyi ndwara ituruka kudahuza hagati y'ibyo amaso abona n'ibyo ugutwi kw'imbere kumva. Icyo gihe imitsi yakagombye kohereza ubutumwa ibukuye ku byo amaso abona, yohereza ubutumwa butandukanye n'ibyo intekerezo za muntu zirimo kwibaza, bigatuma ibyo ubona bitandukana n'ibyo urimo kwibwira, cyangwa se nanone ibyo utekereza bikajya atandukana n'ibyo urimo wibwira. Uko kudahuza kw'ibyo bice by'umubiri niko guteza kugira iseseme, bigatuma umuntu agera naho yaruka. Ushobora kwibaza uti ese nibi bimenyetso byaranga ubu burwayi cyangwa se byaranga iki kibazo mu gihe ukigezemo? Kumva umuntu atameze neza niyo ntandaro yo kuruka mu modoka. Umuntu yumva ananiwe, atabona neza ibyo areba, iseseme nyinshi, akumva amacandwe menshi yuzuye mu kanwa. Benshi bumva bafite ubushyuhe budasanzwe ndetse no kuvuga cyangwa kuganira n'abandi bikabananira. Umuntu ugira ubu burwayi usanga akunda kugenda yicecekeye mu modoka. Bumwe muri ubwo buryo kwicara ahantu wisanzuye. Ushobora kwicara hagati kuko imodoka itagucunda cyane. Kwicara ahantu wumva umubiri n'umutwe wawe bitazanyeganyega cyane. Kwicara wemye ndetse ugafunga amaso igihe wumva iseseme izamutse. Kutitekerezaho cyane kandi ukagerageza gufata umwuka wo hanze. Nanone kugabanya kwitegereza cyane. Ibi bijyana no kureka nko gusoma mu gihe uri mu rugendo. Kugabanya kwitegereza ibintu byo hanze akenshi uba ubona bizunguruka kuko ari byo bitera umutima mubi. Ukurikiranye Hot Time TV nk'aka kanya ushobora kuba wibaza uti ese wabyirinda ute? Hari imiti ishobora gufatwa mu kwirinda indwara yo kuruka mu gihe umuntu afite urugendo. Gusa iyi miti igomba gufatwa mu rwego rwo kwirinda cyangwa se kuba wafatwa mbere, kubera ko mu gihe watangiye kugaragaza bimwe mu bimenyetso twavuze haruguru, iyi miti ntacyo yakumarira. Ahubwo hari uburyo ushobora gukoresha kugira ngo wirinde guhura n'iki kibazo igihe uri mu modoka. Bumwe muri ubwo harimo nko kwicara ahantu wisanzuye. Gerageza ugabanye ubushyuhe, ufungura amadirishya kugira ngo akayaga ko hanze kakugereho. Ni byiza ko utwaye ikinyabiziga agitwara ku muvuduko udahindagurika buri kanya, kuko iyo agabanya yongeza buri kanya bituma umuntu mu nda haba imyivurugutanyo cyangwa se itera ry'iseseme. Ntukajye ku rugendo utagize ikintu cyo kurya ufata. Gusa ibi ni ibyo kwitondera, kuko niba uzi ko ukunze kugira ubu burwayi, wirinda gufata ibiribwa nk'imineke cyangwa ubunyobwa bukaranze, kuko nabyo byagutera kugubwa nabi mu rugendo. Gerageza kudatekereza ku burwayi niba usanzwe ubugira. Niba hari umuntu uhuye nabwo muri kumwe, byirengagize kandi ubihe umwanya muto, kuko akenshi nawe byahita bikubaho. Hari abakunda kwicara imbere ngo kuko ho bidakunda kubabaho. Niba nawe ariko ubyiyumvamo, ujye wicara kwa shoferi kuko akenshi ho haba hari umwuka uhagije. Impuguke mu by'ubuzima zatangaje ko ikibazo cyo kuruka mu modoka ni uburwayi nk'ubundi. Iyi ndwara iyo yitondewe neza irakira kandi nyirayo akabaho neza. Imibare yagaragaje ko burya igitsina gore aricyo gikunze guhura n'ubu burwayi. Imibare yerekana ko ku gitsina gore aricyo gikunze guhura n'ubwo burwayi kurusha abagabo. Ku kigereranyo cya 54%, abana nabo bakunze kwibasirwa n'iyi ndwara. Gusa ngo kuri bo biterwa kenshi n'ibyo baba bafashe
si byiza kwinubira mugenzi wawe ngo nuko yahuye n'iki kibazo, ahubwo gerageza umufashe guhindura ibitekerezo arimo kugira ngo hato ataza kukurwarira iruhande. Niba kandi uzi ko ukunda kugubwa nabi ku rugendo, usabwe kwitwaza agatambaro cyangwa ishashi kugira ngo kagufashe ku rugendo mu buryo bwo kwita ku isuku yawe. Iyi ndwara, ikintu nakubwira ko iyi ndwara nanone, indwara irakira iyo yitaweho, iravurwa neza cyane. Akenshi burya reka nze nkubwire, mugenzi wawe nusanga yahuye n'iki kibazo ntuzamushyire mu kato cyangwa se ngo wumve utajyana nawe, ahubwo gerageza umusangize ku izi nama mbere y'uko mujyana ku rugendo, ugire ibyo umurinda ndetse umufashe no kuba yakurikiza neza izi nama tuba twabahaye, kuko akenshi zirafasha. Ndetse niba ngombwa umukangurire ndetse umwibutse kuba yashaka uburyo yabonana na muganga akamufasha. By'umwihariko rero wowe ukomeje gukurikirana Hot Time TV, tugufitiye byinshi byiza cyane, ibiganiro bigiye bitandukanye bishobora kuguhindura ndetse bishobora no kugufasha mu buzima bwawe bwa buri munsi. Kubana na Hot Time TV ni ukwiteganyiriza kandi nta rungu. Uri kumwe natwe aba ameze neza, aba afite kumenya, uramenya ugasobanukirwa byinshi utaruzi. Hari byinshi umenyera hano, nyamara hari ibyo wakekaga ko bitabaho nyamara bibaho, hari ibyo wiyumvishaga ko bidashoboka nyamara bishoboka. Ibyo byose rero n'ahandi wabisanga ni kuri Hot Time TV. Hot Time TV uru nirwo rubuga rwonyine uzasangaho amakuru yizewe kandi atangiwe ku gihe. Ngaye nguko rero, reka ngushimire wowe wakurikiranye Hot Time TV. Ndizera kandi nashidikanya yuko izi nama zagufashije kandi ari cyo zigiye kunganira mu buzima bwawe. Imana ikomeze ibane namwe kandi ibandebere icyoroshye. Hari byinshi ukeneye kumenya, uko bikorwa n'uko wabyitwaramo.